watse ushaka kuba wenda utaragatekerejo cyangwa akazi wajemo sinzi niba warabije mubishaka cyangwa barabigushoyemo hari ibintu bibiri hari giye bakwinyiga bati nyabuneka nyabuneka je muri ibi bintu wenda utabishaka icyo wakura kiza n'ukubivamo utarahasigi baba icyambere menye ko akazi wajemo kagusaba kwitwara nk'umugaragu umuntu aravuze ati bundetse gato laisse moi ndangize bitware nk'umugaragu itware nk'umugaragu icyambere ndashaka kubaza n'abagukuriye bandi bakora akazi nkako urebe ukuntu birirwa bari kumwe n'abaturage babo n'abandi bose n'abanyamakuru n'ibindi hera ku buntu witwa mutabazi meya wa bugesera uje ku muntu witwa rajabu meya wa rwamagana uje ku muntu witwa ajasa ubutege meya wa huye uje kwa rutaburi ngoga jorome gisagara uje hangari wacu gasabo igasabo hano deya cyana dedeya uje kwa deya na dedeya ariko se wagira umujyi wa kigali cyangwa ku mujyi wa kigali meya ufite umujyi bumbye hafa abanyarwanda bose uyu munsi rero nta muntu uzamubaza ngo abarebe ngo acicike wagiye si burengera z'ubugamagara gavana ese ubundi wahamagaye guverineri wawe wahamagaye gavana habitegeko wabajyarugurenge ntabwo ndamwumva avuga ninde hari umudamu ntabwo ndamwumva uwo ngo nawe abankubeshye ariko nawe ntushaka umubaze reka rero nkubwire ariko ntekereza ko nawe umuhamagaye ntabwo yakwima amakuru akseri rero reka tukubabare tuvuga wenda yuko ibi bintu karubizi yarebye ministre gatabazi ministre w'ubutegetsi bw'igihugu abaturage abari kumwe nabo bavugana ariko ariko se yaretse kujya kurera ibyo president wa republika yego ahura n'abaturage ntago mbonye ari mu gitega gutambika ubwo umuntu aramubaza umuntu agiye amubaza abantu bose bagiye bitwara nkuko witwara reka rero nkubwire rwose kumugaragara muri iki gitondo ndebe risa kugira ngo mwifatire ku gahanga muri aya masaha ku isaha ya saa moya n'iminota 44 akseri ku isaha saa moya n'iminota 44 turakugaye kandi ikindi tunasoreza aho ngaho we ugende ushobora kuba wabikoze kubera utari ubizi atarabizi uretse gato rwose akseri uba utaze we nagiye kuvuga rya jamburika ze nyavugo ugahita unyamagana nkunda kukwamagana nagiye kubivuga kisa ngo yegure yegure se niwe wamutoye yegure akseri ntiyakwegura ni ukuri ko imana yakwikwigura ajya hese ajya mu bindi ashoboye kuko yarebye n'abanyamakuru oya bariya ni rubanda n'abaturage kuko umunyamakuru ntabwo yabarizaga inzu ye bwite yasenyutse yabazaga iy'abaturage yasenyutse ibyo ni kubyumva wowe ntuzi ubwo uruvu ibyo biri mu mutwe wa akiseri visi meya kamanza akiseri yegure ariko kamanza akiseri ndumva muzi wano ntabwo muzi kamanza akiseri rwose ndumva muzi kandi kamanza akiseri yari umwana mwiza yakweguye se ashobora kuba atari mu bihe byiza oya ibihe bihe ariko yegure ariko ntajyane igihe bazambaza nkabareba ugakata ukagenda se igendeze ariko se ubundi baba bagukuriye ku ngufu ariko amakuru ufite ngo hari itangazamakuru cyo kimaje kubaza kibajije kimanuye mikoro kimanuye mikoro arabareba abandi ati n'ubundi buriya yabonaga iyo itangazamakuru cyonyine niko abyumva baramushuka kandi izi itangazamakuru wiyumvaga ari cyo gitangazamakuru cyonyine ariko muri iki gihe dutandukanye uriga ariko ntabwo bivana aho uriwe burya uburere buruta ubuvuke iriya komporotoma ya kamanzi rwose irambabaje hari umunyamakuru mbwiye franchement parla mu bintu bimbabaje kamanzi arambabaje hari umunyamakuru mbwiye ko ngo iyo ushaka kugirana ikiganiro nawe ubanza kumubwira ibibazo uza kumubaza iyo utabimubwiye ngo ntavuga nonese kamanzi akora censorship buriya nyine ukamubaza akabanza akabimedita yavuze ngo abari kumedita bamubabariye se bakareka kuzajya bamubaza ubwo one on one ntibishoboka bamuretse se ahubwo yegure yegura ajyahe hajye mu bindi ashinga ibiro bye azajya asuzuguramo abantu bye bwite ubu se wasuzugura umuntu ukugannye kuriya akazongera kugaruka hari muri ofisi yawe ndetse nta bantu nzi hariya mu mujyi bafite amaduka ujye kwinjiramo uzanye amafaranga ati busohotse ndikuri ibyo byari kera hakiri monopoli uzabikora ubu ngubu isi gusa kuko utajya utembera mu mujyi hari harimo harimo abakire cyane hari bati sohoka ndi kurya ndi gufungura ndi ku meza ndi ku meza kandi ndabikikiye ndi ku meza sohoka kandi abo mucuruzi abarecekeje ene ngibyo rero uko
ifashe reka umpamunyarugendo nyarugendo kiraho umunyarugendo hanyuma kubyakisere twe tubiri umunyarugendo akora abanyaje ku mbogo nyarugendo sari ku mbogo none se zira mbogo ya namu nagiye ziri ku mbogo akubise cyabaje abantu kuri zira mbogo kutazirya ati rwose muraduye mu gihe arubashekeje ngo ari kubanza kuyirya ngo itagira ikimutwara bakayigaburira umwana ariko se ari kumutwara yavuze ati nari kubanza nkarya nsinyiha umwana nakumva nta kibazo mfite inka zacu ziba zarariye imiti ya kizungu tukanga tukazirya nka tuzira zirishije zaritore ikibazo kirimo ngiki ntabwo kiza hari uburyo bubiri ishobora kuryohera abantu ku buryo budasanzwe waramutse atanazi mu nyarugendo Madame Jeune mariée. Hey. Ou madame ameze neza? Madame ameze neza cyane n'acyo. Niyo mpamvu numva banze kubyuka. Abanya nama gripe yasuye ariko nabyo. Gripe yagufere byose mu gituza cyakakubumbatira. Oya hari indi miti buri ndaza kugerageza. Oya umunani. Ubwo bishyuye buvura gripe shaho. Ntabwo arabimenya. Ndakubwiye niba guferebe ibyamenya karabimenya ariko turabona mutabaruka azabigisha muzamutumire mutabaruka n'ubusirikare muzama perdiye musa ok hanyuma imbogo ntabwo yigeze kwivuga nawe cyangwa ikwirukankane imbogo nubwo nari inyuma y'abazishakishaga njye nagize amahirwe ntacyo yantwaye ariko se warayibonye ukiri nzima ntabwo namubonye ari nzima ariko ahubwo amakuru ababaje mu mudamu yari yakomerekeje yitabye imana waba undi yishe mu nda kanamukandagira icyo ni ikibazo cy'imbogo cyo hano mu karere ka Musanze kirahari ziriya zindi bavugaga se barazibonye cyangwa basanze byari ibihuha ko burya ahari ikibazo n'ibihuha biraza abaturage bo bavugaga ko babonye izigera kuri eshanu ariko ubuyobozi bw'ubukwe buvuga ko ari imwe yanaraciwe umurenge wa muko ariko abaturage bakavuga kuko amakuru yazo yamenyekanye ku cyumweru mu gihe abaturage bavuga ko bari bazibonye ku wa gatandatu mu zigera kuri eshanu ariko ejo iyo baraparika ibirunga yambwiye ko ngo ahubwo ishobora kuba ari imwe ikiri hanze nayo bari kugenda bayishakisha ese akabazo k'amatsiko tubona andi maparike nka parike y'Akagera ifite uruzitiro rw'umuriro w'amashanyarazi rwizengurutse utuma inyamaswa zidatoroka iyo parike y'ibirunga yo irazitiye irazitiye ariko yo ntabwo ari ukuzitiye ejo nibwo twamubazaga umuturambye w'iki kibazo kuko abagiye bakurikirana inkuru z'uruhererekane tumaze iminsi tuhakora cyane cyane mu mirongo yegereye mu pariki y'ibirunga ryari umukuru w'igihugu none se baba bamwoherereje ibibazo ariko reka mbaze mbaze akabazo k'amatsiko uyu munsi mpamagaye minisitiri gatabazi ntiyakwitaba akanasubiza uyu munsi urabwira ngo visi meya yashyizeho imirongo ngo ngiye ngo principe zanjye principe zawe zihe kuba reactive ku bijyanye n'ibibazo biri kuri ubundi principe izo nk'izo zibi wawe mu rugo izo principe ase guhera uno munsi principe zawe ntabwo nkwagiye ntihagire umuntu ukubaza iby'umuryango wawe uzabyange ariko kukubaza ibya rubanda ibyo ushinzwe no way accountability ariko hari n'ikindi kibazo wenda nacyo twabura no kuvugaho cyane cyane nk'abanyamakuru bakorera mu majyaruguru cyane cyane abakora ibitangazamakuru byigenga usanga ko hakirimo imbogamizi ku buryo ushobora kubura umuyobozi kubwira ntabwo mari ntabwo ndi kuboneka ariko bitunguranye ukumva ku kindi gitangazamakuru wenda kitari kigenga aho ari furi ari gutanga amakuru ubushize ariko ibyo ngibyo ni amakuru mu gihe yanze kuguha amakuru uzajya uyatanga reka duhe urugero ibyo tubikoresha cyane rwose muribuka ubushize kandi kibabaje iyo birangiye bahita bagaruka bavuga ngo ariko ngo murumva ngo ibiki oya ahubwo atanazi ubivuge neza iyo ubabaje ikibazo ntibagusubize ubyumva kuri icyo gitangazamakuru kindi uri gutsinda ariyo bagiye gusubiriza ikibazo gihari niba ukoze ikintu wenda kitagenda n'urugero ukagikora nka TV1 mu gihe bagiye kugira umuti batanga cyangwa se gushaka reaction bakora bashaka ikindi gitangazamakuru ibyo byo wenda reka tuvuge ko hari ibintu byose n'ibitangazamakuru amakuru aba yatanzwe ariko nk'ubushize mu kwezi kwa cumi n'abiri mugenzi wanjye hirwa Benjamin niwe byabanje guheraho mbere akiri hano ariko umunyarugendo watwihanganira umutegetsi akabanza agakora akantu k'amasogonda mirongo itatu yabanza agakora oya amasogonda mirongo itatu
Masogonda mirongo itatu. Masogonda mirongo itatu. Aduhe incamake z'amakuru masogonda mirongo itatu. Kuri buri n'incamake. Umuri ntabwo akwiriye kurenga. Nyarutse yandi. Nubwo bitashoboka. Hanyuma Perezida Macky Sall unayoboreye icyarimwe umuryango wa Afurika yunze ubumwe yashimye intambwe y'ibiganiro biri kuba hagati ya Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame na mugenzi we Tshisekedi ku birebana n'intambwe yo gushyira iherezo ku bibazo bimaze iminsi hagati y'ibihugu byombi by'ibivandimwe Repubulika iharanira demokarasi ya Congo ndetse n'u Rwanda. Hanyuma kurundi